Amahoro y'Imana kuri wowe mukunzi wacu ubana natwe umunsi ku munsi udahwema kudukurikirana, udahwema gushikira ibiganiro byacu. Aka kanya rero nk'uko ubibona fashe telefone mu biganza byanjye, ngiye kukwereka ikintu wari ukeneye kandi neza ko kiri bugufashe. Abantu twese cyangwa se benshi tuba dutunze telefone, ugasanga telefone zacu zaruzuye. Telefone yawe yakumara kuzura ugasiba ibintu byose biriho ngo ureke yakongera gukora neza, ariko bikanga kandi nta gihinduka, ugasanga nta mwanya ubona telefone kandi ibintu byose ho wabisibye. Cyangwa se ugahita ufata umwanzuro ukayiforomata, kandi ujye guforomata telefone ntabwo aba ari igisubizo cyiza cy'ikibazo wari ufite, cyane ko iforomase telefone n'ubundi igihe cyagiye bikongera bikajyaho, cyangwa se dore ko bituma telefone inatakaza umwimerere wayo, ikabishobora gukora nabi, ikabishobora processing gakeya, ikabishobora gutakaza ubushobozi ifite bwo kubika ibintu runaka. Ibi ugasanga nyine icyo gisubizo ubwacyo ntabwo ari igisubizo kirambye. Aka kanya rero nkuzaniye uburyo bwiza, ngiye kwigisha uburyo bwiza wakliningamo telefone yawe, ibyo bibazo byose yagiraga ntiyongere kubigira, wa mwanya ukawubona. Mbese ni uburyo bwo guhanagura cyangwa se gukubura telefone. Reka dufate urugero, ushobora kuba ufite ibintu kuri memoire ya telefone yawe, kuri storage udashaka kubitakaza, ukavuga ati na cleaninga telefone yanjye gute. Nibyo rero ngiye kukwereka, ni ibintu byoroshye ariko bisaba gukurikira neza uko nabikoze. Ni ukuvuga ngo nimba nawe ushaka ngo ibintu bimenye neza, biraba ngombwa ko ukurikira video yose ukayirangiza. Ikindi, nimba uri musha kuri umuyoboro wacu, wibuke gukora subscribe kandi no kunzogera kugira ngo urishize ikiganiro ujye ukibona mu ba mbere. Ikindi, wibuke ukorera like cyangwa se guha like iyi video nuba wayikunze, kandi uyikoreshe ndetse uduhe n'igitekerezo muri comment. Nimba nicyo wifuza ko twazakubwiraho ubutaha, nacyo ucyandike tuzakikubwireho. Ubu buryo rero nk'uko mubizi, telefone zigira ibintu bibiri. Icyambere igira muri storage yazo habamo icyo bita ROM na RAM. ROM ni read only memory, ariyo internal storage ya telefone, na RAM akari random access memory. Reka tujye muri setting turebe noneho n'uburyo bikorwa cyangwa se bikora, uko bikoreshwa muri telefone. Reka tuze tujye muri setting, ibyo byitwa muri storage yacu, turebe ibyo dufitemo, turebe n'ibyo turasigarana nitumara gucleaninga telefone. Twaje hano muri setting, murahabona, turahakanda. Nitumara kuhakanda turaza turebe muri storage ya telefone. Urabona ko muri storage, nimba mubibona neza, dufitemo RAM ya total RAM ni gigabyte 2, ariko tumaze hasigayemo megabyte 580. Urumva ko tumaze gukoresha gigabyte imwe n'igice irenga, cyangwa se iburaho gatoya. Dufite internal storage ya total space ya ROM read only memory ya gigabyte 32, ariko dusigaranyeho 0.9. Numva ngo 0.9 birumvikana ko nta na gigabyte irimo. Tumaze gukoresha 46% bya ROM na 70% bya RAM. Urabona ko iyi telefone yacu nyine iri mu manegeka, anytime yamarika umutuku. Ibi rero bituma telefone ikora nabi, kandi niyo usibye hari bimwe bidahinduka, ugasanga nta kintu. Hano kuri RAM ugasanga nta kintu cyahindutseho, hano kuri ROM ugasanga nta kintu cyahindutseho. Ari yo ukoresha telefone kwa kundi ujya kuri YouTube, ujya kuri Google, uko umuntu aguheza wenda ikintu kuri WhatsApp, umuntu aguheza ikintu kuri Xender, kuri Bluetooth se, kuri X-Share, ibintu nk'ibyo. Ibi byose bigenda bisiga icyo twita amakashe, cyangwa se twakwita imyanda residues, cyangwa se n'utuvirusi tugenda tukisitoka kuri telefone yawe, bigatuma telefone yawe igaragara nk'iyuzuye nta kintu kiriho, ahanini ari ibyo bintu byagiyeho. Rero icyo tugiye gukora ubu ni ukureba uburyo ibyo bintu wabikosora. Sasa rero nk'ibisanzwe turajya muri setting, nk'uko twati muri setting, twinjire tujye kuri app management. Birategwa naho app management ya telefone yawe iri. Ngewe yanjye
app management yayo, dore ngiye hano iraha, ndahazanye kandeho, nyuma kuyikandaho noneho urahita ujya ku kantu ka kabiri kanditseho app setting, aho usanga telefone yawe app setting niyo kandaho. Numara kuyikandaho application zose ziraza, application zose urabona ko zaje, application dufite zose muri telefone zaje. Noneho icyo nakwibutsa ariko iyo ukirinze telefone isigara imeze nk'uko isigara imeze nk'uko yari imeze ikiri mu iduka, ariko ntabwo utakaza ikintu kimwe kuri storage yawe, urakigumana. Ngo icyo ngiye gukora iyo wongeye kwinstara application bundi bushyashya ziba zirimo, yego ziba zirimo, ariko urongera ukazarowinga gukora. Ntabwo bivuze ngo iyo washizemo iravamo, ntabwo ivamo, ariko ntabwo iraba iri active, urongera utangiza bundi bushyashya. Ariko ibyo wari ufite, haba amafoto, haba video, haba indirimbo, byose byo muri telefone biragumamo, ntabwo bivamo. Sasa rero twagiye, iyo ugeze kuri application gutya, umaze kuva kuri app setting ukagera hano kuri all app, uhitiza ugakanda kuri iyo application, ama kwikandaho ugahita ujya hano handitse ngo storage and cache, kahakanda. Umaze kuri storage and cache uhita ujya hano hepfo urahabona handitse clear storage, dore ngaha uraza ukahakanda. Iyo umaze kuhakanda, iyo umaze gukanda kuri app kuri clear storage, bahita bakubwira ngo all these apps data will be deleted permanently. Biraba deleted permanently, this include all files, settings, account and database. Niyo ngo utuntu twose turi related ni application teta tuvamo, n'amafayilo n'ibiki byose biravamo, ariko izi fayilo ni zio online, ntabwo ari ziri kuri storage. Niyo ngo ni related ni application gusa. Uhituza ukande okay. Noneho urabona ko hano kuri user data hasigaye 0, kuri cache hasigaye 0, dusiganye app size yonyine ingana na 33.71. Uraza rero ugahita usubira hano inyuma, ugahita usubira inyuma ukajya ku yindi application, ugahita ufata rero dufite yitwa HA game, tukayikandaho nayo, tukajya kuri storage and cache tukahakanda. Twarangiza tukaza tukajya kuri clear storage, mwabibonye tugakandaho. Urabona ko mbere ko dukomeza hano kuri user data, urabona ko dufite app size ni 34.77, user data dufite megabyte 34.99, cache dufiteho megabyte 4.25, toto zose hamwe zikaba ari 134. Iyo cleaning rero tazikana zo hejuru 34 n'ibice 77. Kandi kuri clear storage tegereze okay, nabona ko ari byo dusigaranye, tuze dusubire inyuma. Ibi byose rero biratuma tugenda twongera umwanya muri telefone yacu. Dufate ya gallery imwe biriho gallery iriho amafoto, tubikore gutyo, reka tubikore twihuta. Dukanda clear storage, tubikore twihuta cyane kugira ngo bitaza gutinda. Dusubire inyuma, dukomeze tujye kuri wenda kadufate iyi app update. Mwibuke izo twari dufiteho, turareba nimba hari icyahindutseho, muraza kubibona. Reka tubikore twihuse, sinshaka ko video iba ndende cyane. Kadukomeze tujye kuri ayoba. Ikindi iyo ubonye telefone yawe itangiye kuzura, hari amapplication ushaka kuba udakeneye, niba ari ngombwa uyakuramo, kuko hari application ushaka kumanwa kudakoresheje, application z'ibintu bitwara umwanya munini, ugomba nabyo kugenda ubigabanya. Tuvanemo clearing ni ibiriya yera, clearing gutonya tuyitangize bundi bushyashya. Dukomeze dufate block puzzle, dukande kuri storage and cache, dukande kuri clear storage, dukomeze turakomeza block puzzle, dukomeze block craft. Izi ni game bana baba bari kureba, nazo tuzi clearing gutyo kuko twabikoze n'ahandi. Tugende twihuta cyane, ujye kuri body dice game. Yego, dukomeze n'andi ma application atandukanye yose tugende ducleaninga. Turaza kureba storage itasigana aho uko irabingana.
ariko ndabizi ko murabona ko iraba yabaye nini bihagije bijyanye no kanganaga dufite hoze n'ibice 99, ariko ndabizi biraba byahindutse cyane, muraza namwe kubibona iyo tumaze gukirininga. Ikindi ugenda ukirininga application, buri application ntabwo uvuga ngo wabikorera rimwe, kuko ushobora kubikora rimwe ukaba ari application utifuza gukirininga bitewe n'ibiriho, urumva bikoreye rimwe nyine hari system uburyo bwo kubikorera rimwe byatuma ugira ibyo utakaza utabishaka. Niyo mpamvu ugenda ukirininga buri application yose, utavuze ngo hari uburyo ndabikorera rimwe. Kubikora rimwe nyine kwa guforomata, kandi iyo uforomase telefone ubwabyo nk'uko nababwiye bituma hari ubushobozi utakaza, ukagira n'ibyo uhomba wari ukeneye wenda kuzakoresha ahazaza, cyangwa se wakabonye naho wabibika. Niyo mpamvu uburyo rero ni uburyo bwiza bufasha abantu kuba bakiriyaringa cyangwa se bakirininga telefone zabo. Twihute cyane dukomeze tujye kuri calculator. Tuyirangije kalenda ni dukirininga zose, kamera tuyikirininge. Ariko ibyo twafotoye ntabwo bivamo rwose, turaza kubisangamo, muraza kubibona, ntabwo tubibura. Tujye no kuri galeri, wenda mbere yuko tugiye kuri galeri. Ntabwo zose nazikirininga byaza gutinda, bireka bandende kandi ushaka iba ndende. Ubwo nagiraga gusa mbireke ko bishoboka. Reka wenda dukomeze turebe indi application nini cyane dufitemo. Tujye kuri hano kuri file, nayo tuyikirininge. Okay, dukomeze tujye kuri no kuri file manager. Reka nayo tujyeho tuyikirininge, wenda tujye no kuri WhatsApp turebe n'iyi GB WhatsApp, ikaba dukirininge iyi Gboard. Urabona nayo ifite umwanya munini, bivuze ngo byakoresha ibintu byinshi. Megabyte 10 nazo ntabwo ari nkeya, hafi 12 na kashe zirimo. Tujye kuri GB WhatsApp nayo tuyikirininge. Dukomeze tujye no kuri Gmail nayo tuyikirininge. Ubwo ushaka Gmail baza gusa gushyiramo email bundi bushyashya, cyangwa se nayo ishobora no guhita yizana, ariko nyine ukongera ukabona nk'itangije bundi bushyashya nyine. Wenda dukomeze tujye ku ndirimbo zo guhimbaza Imana, tuyikirininge. Tujye kuri gushima Imana izagakiza, dukirininge. Ugenda ukirininga buri application yose ufite muri telefone yawe. Wenda turebe nka kuri galeri. Galeri iri hehe? Galeri go sinzi twayikirininze bwa mbere, twayikirininze already. Nagira ngo mbireke nyine application rimwe aba ariho ibintu tuba tuzi neza, aba ariyo turebaho cyane kugira ngo mubone ko bya bintu biraza bikagumaho. Tujye no kuri Facebook tuyikirininge, Facebook. Tujye kuri create storage ya Facebook tuyikirininge. Tujye wenda no kuri Telegram ndabizi nayo ni nini. Telegram nayo ni nini, tuyirebeho. Telegram reka tuyikirininge. Yes, tuyikirininge. Hariho ngombwa kuba kujyana muri setting already nyine ziri advanced, ariko zose ujyamo ugakirininga.
guhita ihanagura megabyte ukaba zirikavarinze. Wenda kadufata indi application imwe ya nyuma, niturangiza tugiye kureba umwanya twabonyeho. Kadufata iyi vidimeti, ndabona video imaze kuba ndende kandi shaka iba ndende cyane birenze, niyo mpamvu ngiye kugarukira kuri application ya WhatsApp. Yes, kugarukira kuri application ya WhatsApp. Okay, sasa rero murabona ko kwa cleaninze. Reka none dusubire inyuma tujye kuri storage turebe nimba hari icyo twabaye kuri covering cyangwa twabashe kubona, kuko nimba mubyibuka telefone yacu yendaga kuzura bya hatari. Kadusubire kuri storage noneho. Okay, nabona ko application cleaninze nubwo ari nkeya atari zose. Murabona ko noneho nisha tubona internal storage kadufiteho 0.99, ariko nimba muri kubibona neza, ubu dufiteho gigabyte ebyiri n'52. Kuri RAM dufiteho megabyte 500, dusigaranye megabyte 411. Murabona ko zagiye zizamuka. Ikindi murabona ko dufite 36% no dusigaranye 59%. Nuza kuri ROM dufite 99, hari hafi aho 97, dusigaranye 92%. Urabona ko ibi ni ibintu bidufasha cyane, even nuko ntigeze mbabwira ko SD card zazamutseho gatoya, kuko niba byagiye bijya kuri SD card nabyo cleaning cleaned, ariko ibyo wari ufite byo bigumaho. Kandi dusubira kuri gallery no kuri wenda no kuri AI camera, dusubireho tureko byantu byacu dufiteho byose bikiriho. Okay, tujye muri gallery, turebe gallery bahita dusaba kongera kuyitangiza bundi bushyashya. Tunabona kuyitangiza dore ngiyi tuyikandeho, urabona ko irafunguka bundi bushyashya. Bahita tubwira ngo continue, tuyikandeho ko tujye kuyitangiza. Urabona ko nta kintu kimwe twatakaje. Urabona neza ko amafoto yose ari kuza, nta kintu kimwe kitarimo. Mwabibonye, ndatekereza mwabibonye byose. Ayo yose ni amafoto yose ari kuza. Ntabwo nshaka ko dutinda cyane, reka noneho tujye no muri AI gallery. AI gallery nayo tuyirebeho. AI gallery iri hehe? AI camera sinubita nyibona neza, ariko muzi ko nayo yari irimo n'ubundi biri hariya, bari no kuri AI camera nimba mubyibuka neza. AI gallery dore ngiyi. AI gallery nayo batubwira kuyitangiza n'ubushake, dukande allow accessing intuza yacu, dukande muri setting yemere kujya ku accessing no kuri CD card, dukande allow. Okay, murabona ko n'ubundi byose biriho rwose, birakora neza nta kibazo. Sawa rero, mwakoze kuba nanjye muri iyi video. Nimba iyi video wayikunze, uyihe like, uyikoreye na share, kandi nimba hari icyo wifuza twaza kubwiraho mu biganiro by'ubutaha, ucyandike muri comment tuzakivugeho. Niba utarakora subscribe, tujye gukora subscribe kugira ngo tujye tubana mu bindi biganiro, kandi no kunzugira kugira ngo ujye ubona ikiganiro cyacu mu ba mbere. Sawa rero, ndabakunda cyane. Yari Udatakaj, hasta la vista.